Ezreka nongere ngusuze kandi ngwikaze nizere kumeze neza cyane nizere kura amahoro nizere ko nta kibazo n'icyo mufite kabisa nizere ko gonda zose ziri kugenda neza cyane nizere ko ziri kugenda neza cyane uyu munsi it's a deadline day ya transfer window yo muri winter n'umunsi tuza kuza kubona ibintu byinshi cyane n'umunsi tuza kuza kumva ibintu byinshi cyane n'umunsi turuze kuza kubona ama transfer agenda cyane kabisa moves ikomeye cyane z'amakipe atandukanye yagurisha abakinnyi andagura andatira andatiza biraza ko ibintu byinshi cyane kuri munsi niyo mugusa kuza kubona nange kabisa uzo kuza kubona subscribe ani butara ikora kugira ngo twemeze kwana muri mu bindi bigano biri imbere uzo komeza kuba like ku nguru zacu so twagarutse mu bigano biri tambutse twagarutse kuri Moses Caicedo tugaruka kandi no kuri Enzo Fernandez nabo gize kugira kano kanya icyo kwa twaza komeza kwicana kuri munsi neza kuza kugira igindu castil I'm here for you ndazandaranga kugira ngo tuze kuza kubigano kandi bigende neza cyane muri karo kanya rero it's a really a shocking story somehow kuko sinzi nibwo barabyumvaga wowe wabonaga bishoboka cyane ko Man City ishobora gutandukana na Joe Cancelo mbabara tuganira umbwire wumvaga bishoboka wowe muri we nyine wumvaga ibyo bishoboka ko Man City ishobora gutandukana na Joe Cancelo well bwaraza kuza uje imbaro muri comment subize kiro cyozo nkumajije umbwire ko bishoboka cyane mu gikuri kuko be shocking cyane biri shocking byatari no musore yagiye none ndashaka kugira ko byagenze bite kugira ngagende birimo hari stories nyinshi ziri behind yuko gusoka kwa Joe Cancelo mu equipe ya Man City ariko izo stories ziri behind nizo zigiye gutuma mfata umwanya nka gusona kuri transfer kugira ngo uze kuza kumva ikintu cyo kuba kiri inyuma yabyo cyane ijya aricyo nuko nukuri guhari reka tubitangiye muri ubwo buryo ni ukuri guhari byabaye dandil mutwa Joe Cancelo yasohotse mu ekipe ya Manchester City yakeza mu ekipe ya Bayern Munich byamaze kurangira byose biri ku murongo ariko nanone ni deal iri shoke ni deal isa n'itunguye abantu cyane uburyo igenze n'uburyo bya like twisanze byabaye ko yasohotse mu ekipe ya Manchester City yakeza mu ekipe ya Bayern Munich byatunguye abantu benshi cyane ntago ibintu byavuzwe cyane ahubwo Bayern Munich batangiye bavuze bati igira ukuntu ko ari ibintu byayo mu buryo bwa gisirimu ku buryo utapfa kwinjirira ngo menye ukuntu ikora ibintu byayo ariko byamaze kurangira uno musore Bayern Munich iramutwara mu gihe gito cyane abantu batatekezaga cyane mu byukuri nta muntu atekeza ko mu byukuri Joe Cancelo yaribuze kuza gusoka mu equipe ya Manchester City cyane none muri kuno kwezi kwa mbere gutya bigaragara koko yatangiye ari umukinnyi wifashishwa cyane no umukinnyi ukora cyane ari kujya kano kanya uburyo bigenze uburyo icyemezo gifashwe direct uno musore agahita agira gute agatasohoka muri equipe amazi zakageze muri equipe ya Bayern Munich naga abantu bitekezaga cyane mu byukuri so abenshi batekereza ko nibura yari umukinnyi usohoka agakuri niba kwa yari kuzagera muri sama igiye kuza twari tuzi ko situation ye muri Man City kujya kano kanya hashize ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu bigaragara ko situation ye muri equipe ya Man City ntabwo yari ihagaze neza cyane nari ukundi ruhande kubona Joe Felix ahita soka direct ntago cyari ikintu cyatekezwagaho cyane mu byukuri so n'umusore wagiye kuntizanyo ni ikintu byukuri cyatunguye cyane mu byukuri ariko icyabaye cyateye ino move niki kibiri inyuma cyase niki kiri inyuma y'iyi move so reka kugira ngo tubyumve neza tubanze twinjiye muri deal indani tumenye like utuntu turimo indani twabiteye cyase uturimo deal bumvikana n'ikipe ya Bayern Munich ni umusore wagiye kuntizanyo akava mu ikipe ya Man City yerekeza mu ikipe ya Bayern Munich ariko nubwo ari intizanyo yagiyeho harimo n'akantu ka option dash harimo n'akantu ko kuba agomba kuzagurwa miliyoni 70 z'amayero ntago ari amapound of course n'amayero n'amapound naba amapound aragenaga miza 60 gutyo 31.2 ni miliyoni 70 z'amayero ndetse ikindi kintu kingira kamaro ntago ari mandatory ntago ari ikintu kiri kihame ako kantu kumve neza ni miliyoni 70 z'amayero ariko ntago ari mandatory ntago ari ikintu nyine Bayern Munich amasezerano nyine yero nazaranye ngo yatabashyira mu bikorwa ni ikintu bumvikanye ko nishaka kumugura nizo miliyoni 70 ako ntago nyine ari ihame kazi bazatanga ijana ku ijana ahubwo nizo bumvikanye kujya kano kanya nivuga ngo ni bimushobozi n'ububasha bwa Bayern Munich gufata icyemezo niba muri isama cyangwa se mu mpeshyi zaza niba koko kumva ko ino risk clause bashaka kuba bayitriggeringa cyangwa se bashaka kuba bayishyira mu bikorwa ino risk clause ya miliyoni 70 y'amayero so ni of course niba atetse muri deal ya Joe Cancelo so baramutse bikoze gahunda kwa bari kugumana umukinnyi cyangwa se bakaba bamurekura akagenda so uku niko amakipe yombi yumvikanye niba ngo ni ukumutira bamara kumutira misama akazatangwa miliyoni zigera kuri 70 ariko nanone ntabwo ari mandatory kamivuga muri ubwo buryo so n'umusore rero ku mugoroba twagiye kubona tubona amashusho amugaragaza amaze kugera i Munich mu gihugu cy'Ubudage aje gukora ikizamini cy'ubuzima ndetse we n'amasezerano
agomba guhita asinya. So ni ibintu byari byemeranijwe cyane Joe Cancelo nubwo ku giti cye n'umusore yumvaga ashaka gusohoka muri equipe ya Manchester City. So yumvaga ashaka kugenda kirikare cyane mu bigaragara ko umusore ufata icyemezo mu buryo bwihuse cyane kubera ko icyabaye nuko ekipe ya Bayern Munich enda mbere ko tuza kuza kubyinjamo ibya Bayern Munich cyangwa tuza kureba ibyemezo afashe byatangiye tubona impinduka muri ekipe ya Man City byatangiye tubona impinduka nyinshi zitandukanye mu bakinnyi bari kwifashishwa mu muri kuri fullback twabonye introduction y'umusore twa Rico Lewis ku ruhande rw'iburyo dutangiye kubona Nathaniel Ake bakina ku ruhande rw'ibumoso Nathaniel Ake umusanzwe buryo kina ku ruhande rw'ibumoso of course ni umukinnyi ukina yugarira kuri nziko yakina satira jundi ya Amerika ya Porte tubona nawe yatangiye gukina ku ruhande rw'ibumoso Turabatutse niko kuri Pep abashaka guhinduranya makiti twumva ibisanzwe twumva nta cyose kibirimo ariko abaye mukini nk'uwa gatatu numva mbonye usose muri equipe ya Man City abashinja kudakina kandi abona bimerita nyuma yari Roysane nyuma Raheem Sterling uyu ngwe abaye undi kirango bano bakire bagiye bonyeramo bikaza kuza kwenye bagiye wabonaga ko n'undi rwego rwabo gukina Man City nako rwabo ruhagije nabo ba Ferran Torres hano ni munye Espagne yigeze kuza n'umwataka ariko bikagaragara ko atari ku rwego nawe nyangacha kwa yarabaye nkasize mu cyangwa ibyiri agatasa mu gihugu cya Spain. So introduction ya Rico Lewis ndetse numva ngo bitwa Nathaniel Ake gukina ku mpande byeretse numva ngo hariko nta gahunda bamufite heremere cyane. None ejo bundi aramugambo kuko ubundi hagati ye nitwa Kyle Walker hagombaga kugira umusohoka. Gusa Kawoka ni umupatron Kawoka ni umugabo bigaragara ko experience ye hariya cyakintu cya equipe ya Man City baracyakora cyane kugira ngo bareke ko experience ye bakomeza kubibyaza umusaruro kuko hari nk'amagambo ejo Rico Lewis yamuvuzeho. Rico Lewis yavuze ngo ntago njye ntekereza ntago mba nzi ko ndi gukina kuko birangora kubitekereza ko nshaka kuza gukina atari ko byinshi mu byo ndi gukora kujya kano kanya performance yanjye ndi kugira ndi kwikesha umugabo witwa Kyle Walker ati imbere ya match turaganira kangira inama yuko ngomba kuza kwitwara akamuro pressure akanyeka ko it's okay akanye ko nza kuza kwitwara niyo ndi muri match yice kuri bench muri kumureba tujesta mbwira twajya muri fast break muri half time akanyereka akambwira akangandiza na match yarangira akanyevarwa akanganiriza ati uyu mugabo ati ni umuntu ukomeye cyane kuri gihe kuko ni umuntu umfasha cyane kabisa ni umuntu umfasha kumenya ngo ndafata iki cyemezo ndi mu kibuga ni umuntu umfasha kumenya ngo nditwara gute ndi mu kibuga avuga nde avuga umuvandimwe witwa Kawoka. So byatumye rero amahirwe ya Kawoka kuba yaguma hariya yiyongera kuko hari n'amakuru atubwira ko na Fenerbahce mwifuza ariko ndaza kuza kubigaruka mu kigo cyiza kuza kwikiraho. So bituma rero witwa Joe Cancelo asa naho ari ugiye muri danje yuko ashaka kuza gusohoka. So mbere na mbere ikipe ya Munich ku ruhande rwayo nayo ubwayo yafashe icyemezo cyo kwihuta cyane muri deal kubera ko baramaze kubona ko imvune ya Mazlawi irakomeye cyane ndetse ye ku rundi ruhande bashakaga ko hinjira undi mukinnyi uza kuza gukina ku ruhande rw'iburyo inyuma byari gushoboka ko ashobora kuba yari kuza muri sama kuko byari gushoboka cyane kuko ari umusore twa Benjamin Pavard uri umusore yari afite amahirwe menshi yo kuribuza kuza gusohoka muri sama igiye kuza kubera ko ntabwo ashaka kongera amasezerano yashaka kuri situation kuri meze kuko bamaze kuzana Mazlawi bikagaragara ko uri umusore atari kwifashishwa cyane cyangwa atari gukoreshwa cyane byabaye ngombwa yuko kongera amasezerano hagati ya Benjamin Pavard n'ikipe ya Bayern Munich bigoranye cyane. Hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda. Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport ama jezi meza cyane agizwe kabisa maya makipe akomeye ku mugani w'Uburayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazo usanga ba papira n'iki byose za fake za ngo z'amafuti ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda sibyo byo nyine gufite kwa makota ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane makota za Turukiya makota mu Butaliyani ya yandi ujyana mu bukwe ya yandi ujyana mu nama nono amashata agizweho amadeban kwakira kitu mu gikuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashamo bweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira amakote umuntu gufata kaguhereza jezi wifuza izo zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwitu nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya musirimu nuko ku Imana umenye ko nicyo yisubiza cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba n'amakote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe
bakuranga mu mugi kuri Saint munsi gato ya Centenary House ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta andi bacuza amatelefone ubundi gari zikozagenda neza cyane muri Bismart Rwanda fata telefone namagare 071 46 48 98 92 cyangwa 07 78 12 82 88 Bismart Rwanda bakwatse. So amakuru tuka mu gihe cy'ubudage akatubwira ko rero uno musore ku ruhande rwe atekereza ko ikipe twefite Barcelona yaba ari ikipe nziza yo kwerekeza mu namakuru tuka mu gihe cy'ubudage ku bantu bahafi ba Benjamin Pavard akatubwira ko amakuru tuka campo no cyangwa se amakuru tuka nyine mu gihe cy'ubudage nanone atubwira ko rwose ngo ku gikampo no ngo ni kintu atekereza kandi yifuza cyane mu gihe so arabitekereza rero Barcelona rero iri gukwikirana Benjamin Pavard iri gukwikirana situation yose irabizi ko umukinnyi yakifuza kuba ya joininga ino ekipe muri sama igiye kuza so niki giye kamera kukubwira ko umwana usanzwe mwiza cyane hagati ya Barcelona ndetse na Piniza Havi ni umagent wa uyu muvandimwe witwa Benjamin Pavard kuri rwose asanzwe afite umwana mwiza cyane ekipe ya FC Barcelona by'umwihariko na perezida wabo witwa Johanna Porta. So nicyo tugomba guhanga amaso tugakurikirana ndetse tukareba cyane tukabihanga amaso tukareba ko biza kuza kugenda niba koko FC Barcelona ndetse na Benjamin Pavard umwana uri hagati y'umwagent w'ikipe FC Barcelona cyangwa kuba byiza tuma muri sama ajyayo agaragaza nk'aha ahagaragaza nk'ahantu yakwifuza kwerekeza aramutse sose mu ikipe ya Bayern Munich. Icyakora ikipe ya Bayern Munich kujya kano kanya yabonye Joe Cancelo kunizanyo ariko kundi ruhande niki cyabaye hagati ya Joe Cancelo n'ikipe ya Man City kugira ngo bize kuza kurangira asotse agiye kamubwiza ukuri n'umugabo utari wishimye cyane ko n'umwanya wo gukina pe n'umugabo utari wishimye ko atari ko umwanya wo gukina nyine ntabwo ari yishimye kuko atarafite umwanya uhagije wo gukina byatumye rero situation ya ekipe ya Man City ihinduka cyane hagati ya Joe Cancelo ndetse na Pep Guardiola ntabwo umvikiraga cyane muri iminsi ntabwo yari yishimye cyane ko atari gukina hari nibihe byagiye binabaho kabisa hagati y'abagabo bombi aho wabonaga ko bi complicate cyane bakubwira ko mu dressing room nta mutuzo nta byishimo byari biri muri dressing room. So City muri kino gice cya kabiri cya sezo wabonaga ko ari cyanditse mu dressing room yabo amagambo Pep Guardiola avuga agasemo mwayakurikiraga cyane kugira ngo mwumve amagambo ari kugenda akoresha aya yabaga ari amagambo aremereye sometimes akakwereka ko ntabwo yishimye ne ku giti cye akakubwira ngo umukinnyi nananira mbonye abakinnyi bananiye nagenda cyangwa se bo bakagenda ari kubyumva byose akabitubwira muri ubwo buryo ariko ku rundi ruhande kuri Joe Cancelo byo n'umukinnyi wumva agashaka gukina pe n'umukinnyi wumva agashaka gukina udakunda kubakora benshi amenya gatoya. So nibyo byabaye yaba ari ekipe Inter Domira nibyo byabaye muri ekipe Juventus kugira ngo azokemo ashaka kujyana akina umupira nta kindi. So yaje muri Man City aje gukina umupira niyo mpamvu yavuye muri Juventus niyo mpamvu yavuye muri ekipe ya Inter Domira ni uko ibyo bibazo byo kuba yashakaga gushyirwa kuri benshi. So gushyirwa kuri benshi rero ntabwo ari ikintu yakunze ntabwo ari ikintu nahisemo ahitamo guhindura ekipe ndetse n'uyu munsi niyo mpamvu ahinduye ekipe agasohoka muri ekipe ya Manchester City. So iyi situasiyo nuko yari ihagaze kujya kano kanya by'umwihariko hagati ye na Pep Guardiola ku byemezo yagendaga afata kuri we bafata icyemezo bombi bumva ko igisubizo cyiza ari uko ribuze kuza gutandukana bakagenda ndetse bakanagenda muri kuri kwezi kwa mbere bagashaka igisubizo. Niyo mpamvu igisubizo cyabonetse cyihutirwa ni intizanyo hari igisubizo cya gihari hari ikipe zo mu gihugu cya Espagne za proceso ekipe yitwa Man City kuri Joe Cancelo ariko ikipe yitwa Bayern Munich ni ikipe yasaga nihabwa amahirwe menshi cyane kuko yari convinced cyane mu by'ukuri bijyanye n'ukuntu yihutaga cyane muri deal abatse bumvikana ikipe ya Man City akiri cyane ndetse bumvikana n'umukiri ku giti cye ku byo bagomba kumutangaho. Umusore yishimiye cyane ko abonye offer kujya mu ikipe ya Bayern Munich ndetse yewe ahitamo kuba yagerageza zino chances zo gukina mu gihugu atigeze akinira. Of course yakiniye muri Spain yakiniye muri Portugal yakiniye muri Italy akiniye mu Bwongereza yumvaga ashaka kongera kugerageza nanone indi ligue nshya yo mu gihugu cy'Ubudage akaribuka no bimeze mu by'ukuri urumva akina muri Valencia mu Butaliyani buto muri Spain akina muri Inter de Milan ndetse na Juventus mu gihugu cy'Ubutaliyani akiniye Man City mu gihugu cy'Ubwongereza bya byose cyane ko abasha guhitamo ko yajya mu gihugu cy'Ubudage. So n'umwanya rero we muri Bundesliga deal yamaze kurangira kuri loan ndetse harimo na option d'achat ya miliyoni 70 z'amayero nyuma yibe bikomeye cyane yari arimo deal ikaba yamaze kurangira yari amaze iminsi arimo bikomeye cyane kabisa yumva ataryoheye cyane n'amakipe ya Man City. So
nako shako ino situasiyo kumeza kumbo ugutia lero ni mamvu afatiyo vwa vwa kuko nago mivaga ko ino sezo ya zara nyanono hiyari kwa yara sanda yara shukwa nyote chani so nago shaka gano kumeza kuteza hindi wazo midwesi ngonu kipi ya mansiti mishwa kwa bijana wajira ingaruka kuko mga imu mazimisi mwana kubi mansiti nago mjaibu yoshi chane mchindire morale mwere kipi nago yari yoshi chane kwa yari yoshi chiri hagatiye ndetse numutoza kipi ya mansiti ii niyo mamvu mansiti ndetse na joo Cancelo bafa shiche mezo baitamo gutano kana muri buno buryo ajamele kipi ya Bayern Munich ano mukinyi mwiza cyane bemwe n'icubonye nimo ibonye mukinyi mwiza cyane katuyanga amastoro kunyiza kuza kugenda koko niba bize kuza gukunda kaza atanga umusaruro kuri bemwe mukiza mugura izo miliyoni 70 nguko uko biteye kuri Joe Cancelo gwaza kuza kumubwira niba koko ubona icyo gisubiza ikipe ya Bayern ibonye cyo kwinumero kabiri niba koko ibonye umukinyi mwiza cyane kuri yo mugura miliyoni 70 ndetse koko ubona bizangira zino miliyoni 70 izi mutanzeho urya muri comment zo kuza kumubwira ndetse yewe bitabigaragara ko ni imiryango ifunguye kuri Benjamin Pavard yo gusaka kipe ya Bayern Munich muri nsa mugiye kuza akekeza muri kipe ya FC Barcelona so ngai nguko rero nguko bihagaze kuri deal mukanye gatoya ndazagura kuko zindi zitano kanye tugomba kuza kuganiraho cyacya tuzaza gusubira kuri kipe ya Chelsea tuma kuri Mechane Enzo Fernandez tukabigatsa ariko ari update ndi kubona tuzaza kuza kuri Jorginho tuzaza kuza kuri Kimzich ndani makuru menshi akomeje kuvugwa kuri easy deal ndagushimiye cyane kwifuje kujya munsi muza rero na mukanye mu kiganiro gikurikiraho.